Radio y'umwe uyu munsi turi ku wa kane itariki makumyabiri n'icyenda z'ukwezi kwa cumi umwaka ni bibiri na makumyabiri na kabiri tukaba twinjiye muri sitidiyo za radiyo umwe nka bamfiti muri kumwe nanjye franco mutuwe mu ngo nkaba nifuje gutumira umwe mu bayobozi b'urwego mpuzabikorwa y'urwego rw'abubatsi rw'ibiremereye rihuza abanyarwanda aribyo bita arabibi akaba ari bwanakomeza twifuje kuza kuganira ku ngingo imwe gusa aho ari buze kudusobanurira ku bijyanye no kwibuka bwa mbere jenoside yakorewe abahutu abantu bakaba bifuje kugira ngo bagire icyo bamenya amakuru arambuye ese bizagenda gute bizategurirwa hehe ese hatumiwe bande ese birufunguye kuri bose tuba turi kumwe rero n'umutumirwa muri iki kiganiro uze kudusobanurira ibyo arabibi ari rwo rwa rwego mpuzabikorwa y'urwego rw'abubatsi bitemerewe huza abanyarwanda ari buze kuba dusobanurira imihango iteganyijwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri akaba ari rwo rwa mbere biba bizaba byibutswe nkaba none abo bivuga ntibwana serivisi komeza niyo mutwumva ngo musuhuze abakunze ba radiyo bumwe musuhuze abanyarwanda bose ndetse munasuhuza n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda aho baba baherereye hose murakoze bwana mutuye mu ngo furanswa kuba mwamiye mu kiganiro cya radiyo bumwe uyu munsi nkaba mbacuhuje nkaba kandi n’abo mukorana bari ku buhanga bw'ibyuma nk'abacuhuje abadukurikirana abanyarwanda bakurikirana ikiganiro cyacu kimwe n'abumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abazagikurikirana nyuma cyasohotse cyamaze gutangazwa abo bose nk'abamacuhuje kandi mbifuriza umugoroba mwiza twongere turashimire bwanaseritse komeza kuba rwose mwitabiriye ubutumire bwacu nk'uko nari maze kubivugaho twabonye amakuru ko ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi uyu mwaka bibiri na makumyabiri na kabiri hazabaho ukwibuka jenoside yakorewe abahutu bizakorwa n'umuryango wa arabibi aba ngira ngo rwose mugire icyo mubibwiraho abanyarwanda cyane cyane ko hari benshi bagiye kuba babyumvishije bwa mbere mu matwi yabo ni iki mwabitubwiraho ku bijyanye n'uwo munsi wo kwibuka jenoside yakorewe abahutu ku nshuro ya mbere kuri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri murakoze mwana furanse wakumva icyo kibazo mu kugisubiza icya mbere navuga wenda ni ukwibutsa icyo umuryango wa rbb wateguye uwo munsi icyo ari cyo rbb rero nk'uko abantu basanzwe babizi ni urwego ruhuza amashyaka ya politiki kimwe n'amashyirahamwe atagize aho abogamiye adaharanira ibya politiki ngobwa ahubwo aharanira uburenganzira bw'akiremwamuntu n'ubutabera n'ibindi bitajyanye na politiki ariko byiza ku ngo urwo rwego rukaba rwaragiyeho amashyirahamwe akaba yarishyize hamwe n'amashyaka kugira ngo barebe dufite ikibazo cy'abanyarwanda kimaze imyaka myinshi cyane eee duhora dusubiranamo rimwe bikaba amoko ubundi bikaba uturere ubundi bikaba ibindi bibazo bitandukanye ibyo byose bigatuma tutajya twumvikana ngo twubake igihugu twese twisangamo twese twibonamo gituje nk'uko ahandi bimeze ubwo rero bishyize hamwe kugira ngo barebe ibidutanya arizo twita inkuta noneho duhurire hamwe tuganire turebe impamvu ibintu tutabyumvikanaho hanyuma dushake umuti wo kugira ngo izo nkuta zibeho noneho twubake n'ikiraro gihuza abanyarwanda noneho hanyuma bazishyira hamwe bahindure imigendekere y'ubutegetsi bwo mu gihugu cyabo ku buryo bubera buri wese ngobwa hanyuma rero urwo rwego rbb rwarateranye amashyirahamwe n'amashyaka arugize yarateranye asanga kimwe muri iki gihe abanyarwanda tumvikanaho kandi bari bakwiye kujyaho impaka bakagishakira umuti ari nk'ibyerekeye ubwicanyi bwagiye buba bwibasiye abanyarwanda b'amoko yose ubwo rero twasanze ari ubwicanyi bwabaye muri mirongo icyenda na kane bwibasira ubwoko bw'abatutsi abatutsi benshi baritwa baratsembatsembwa ibyo ndetse biza kwemerwa n'umuryango mpuzamahanga bavuga ko ibyababayeho ari jenoside hanyuma ariko hakaba hari n'abo mu bundi bwoko baba abahutu ndetse n'abatwa nabo icyo gihe kuva intambara yatera muri mirongo icyenda cyane cyane mu mapererefegitura yari yegereye ubugande ariyo za byumba za ruhengeri harapfuye na haragiye naho abantu benshi abaturage benshi batari abasirikari batari mu bintu by'intambara batarimo barwana bazira gusa ubwoko bwabo bo hanyuma byaranakomeje ndetse no muri mirongo na kane icyo gihe abatutsi bicwaga mu ruhande rwarimo leta abashyigkiye leta y'icyo gihe mu ruhande ingabo za fpr nkotanye nazo zagendaga za aho zagendaga za zigera zifata naho zicaga abaturage na nyuma yaho e, intambara irangiye zarakomeje bakajya bavuga ngo ni ukwihorera kandi nyamara atari byo kuko ntabwo hicaga abagiye koko mu bwicanyi ahubwo bicaga n'abaturage n'abana n'abagore n'abasaza byarakomeje ndetse n'ibyabaye mu nkambi ya kibeho bayisenya na ntabwo bari barimo babarwanya nta n'ibirwanisho bari bafite kandi hari umuryango mpuzamahanga ingabo z'umuryango mpuzamahanga zari ziharinze nta kibazo cyari gihari nabwo abantu batikiriyemo batikijwe kubera ubwoko bwabo byarakomeje ndetse no muri kongo naho bakurikiranayo impunzi bitwaza ngo n'intarahamwe bagiye gukurikirana ariko aba bapfuye nk'uko eh, report mapping bivuga eh, cyangwa mapping report yakozwe na nasiosini ivuga ko ibyabaye icyo gihe ariko banyarwanda no ku banyekongo bisuzumwe n'urwego rubifitiye ububasha bishobora kwicwa kwitwa jenoside ubwo rero urwego rbb rwararebye usanga ni ibyo koko kuba aba iby'abatutsi ari jenoside ibyo ntitubihakana byemejwe n'umuryango mpuzamahanga kandi na benshi muri muri twebwe mu bagize uwo muryango twari mu gihugu twarabibonye abicwa ibazira mu bwoko bwabo benshi ibyo ntitubihakana ni ibyo kuba barashyize ukwezi kwa kane kugira ngo bajye bibuka ababo twibuke ibyababayeho hanyuma bashobe no kwibuka ababo ariko ku rundi ruhande nanone kugira ngo abanyarwanda baziyunge bazumve ko ubutegetsi bubafata kimwe imbere y'amategeko n'imbere y'ubutabera ni ngombwa ko n'abahutu nabo bishwe nk'uko abo batutsi bishwe nabo twemera ko bazize ubwoko bwabo kandi bishwe ku bwinshi bityo rero urwego rbb rwo rukaba rwarasanze na ari jenoside ubwo rero akaba ariyo mpamvu twavuze tuti ibintu byo kwibuka ibintu byo kwibuka uwawe wazize amaherere ntabwo bigomba guharirwa abantu bamwe gusa n'abandi nabo abantu bose bagomba kubigeraho uburenganzira kimwe akaba ari yo mpamvu twavuze ko guhera mu kwezi ku itariki ya mbere yo cumi muri uyu mwaka icyo gihe hazaba icyo gikorwa cyo kwibuka na abo mu bwoko bw'abahutu nabo bakorewe jenoside eee ubwo wenda ntabangarukiye aho ibya gahunda byo wenda ubwo dushobora kubigarukaho ni mu bindi bibazo murakoze murakoze bwana siteye komeza gukira aho ngaho mwabimugereje wavuze uti arabibi imaze gusuzuma yasanze ubwicanyi bwakorewe abahuta nabwo buzitwa jenoside bwakagombye kwitwa jenoside urongere ukumuzahuti mampingi ripoti nk'uko ubivuga kandi turabizi ko bamuganiye akozwe n'aba egisiperi cyangwa inzobere z'umuryango w'abibumbye nazo zivuga ko igihe hazabaho ubushake bwa politike bigasuzumwa n'inzego zibifitiye ubushobozi n'ubwo bwicaye bwakorewe abahutu nabwo buzitwa jenoside nkaba nagira ngo mbabaze ko tumenyereye ko kigali igihe cyose iyo bakomeje kujya bavuga ikibazo cy’ubwicanyi bwakorewe abahutu bahitaga bazamura cya kintu cyo kuvuga ngo uzanye dubure jenoside ngo urimo urapfubira jenoside akaba ari abanyarwanda usanga bavuga bati kuvuga ubwicanyi bwakorewe abahutu kubera iki biba gufubye jenoside kandi nabo barishwe bakavutsa ubuzima ni iki nkabwira abanyarwanda kugira ngo barusheho gusobanukirwa bamenye ko umuntu ari nk'undi kandi abantu bafite uburenganzira bungana nta muntu ufite uburenganzira bwo gutwara ubuzima bw'undi urakoze furansho yakumbaza icyo kibazo ni ikibazo abanyarwanda bose bibaza kandi gitera impungenge bamwe ndetse bigatuma abapfujije abantu badashobora kwibuka ababo icya mbere navuga gituma ubutegetsi bwa Fpr bwo buvuga ibyo ni uko nyine nk'uko nabisobanuye mbere abahutu bishwe bishwe n'abantu bari muri efuperi kuba rero aribo babishe kandi bakaba baratsinze akaba ari aribo bafite ubutegetsi ntabwo bashobora kwemera nyine ko ibyo bakoze nabyo ari icyaha kubera ko bumva ko bakurikirana ariko rero ntabwo tugomba kugendera ku ku byo uwakoze icyaha ukekwaho kuba yarakoze icyaha kuko aba ariko tuvuga kuko ntabwo haraba urukiko nyine urwego rubishinzwe ngo rubyemeze bihamye burundu ariko twebwe mu gihe tubona ari uku nguko bikwiye kwitwa ntabwo twagendera kuba uwabikoze abihakana ahubwo tugomba kugendera ku bimenyetso bihari kuko ibintu byagenze ari ababibonye ari n'ababikoreye inkete bo. muri ibyo bimenyetso navuga icya mbere ni uko ibyabaye byinshi abanyarwanda barabibonye b'ingeri zitandukanye baba bari bene wabo wabo bapfuye cyangwa abaturanyi babo baba ndetse n'abari mu ngabo za fpr byakorwaga bareba hari benshi bagiye babyandika banabivuga mu binyamakuru n'ubu ngubu rwose bakibyemeza bahagaze ku ijambo ryabo hari za raporo nyinshi z'imiryango mpuzamahanga idagendera ku bya politiki nka za yunani woti n'ibindi nazo zagiye zigira zizemeza ko ubwo bwicanyi koko bwabaye hanyuma kandi hari uwari proclair w'urukiko rwa arusha nawe inkete zakozwe n'abantu be nazo zasanze abayobozi ba fpr n'abasirikari babo nabo barakoze ubwicanyi nabwo bwari bukwiye gukurikiranwa nka jenoside usibye ko bahise bamukuraho kugira ngo bitagira wenda bategetsi bari batsinze batsindiye ubuyobozi mu gihugu babuzaho induru ariko izo raporo zirahari zirabitse hanyuma hari na ibyabaye muri kongo byakorewe mapingi ripoti ibyo ngibyo na byo byemeje ko bakurikije ibyabaye bigiye imbere y'urwego rubifitiye ububasha byakomeza kuri jenoside kubera ibyo bimenyetso byose bihari ntabwo wavuga ngo kwemeza kugendera kuri ibyo bimenyetso umuntu akita ibintu akita icyaha mu izina ryacyo ngo byaba bipfubije jenoside nde yakorewe abatutsi yo yemejwe kuko nta na hamwe bavuga ko iyo mu gihugu habaye icyaha gikorewe aba n'aba ko ku rundi ruhande ku ruhande rw'abo ngabo bagikoze ko bene wabo cyangwa imiryango yabo nayo ikorewe icyaha icyo cyaha kitakurikirana icyo gihe nta butabera bwaba buhari nta nubwo abo baturage baba bafashwe kimwe ntabwo baba bafite uburenganzira kimwe ikiremwamuntu ntabwo kiba cyubahirijwe kimwe ni ukuvuga ko hari ababa basumba abandi bitewe n'ubwoko bwabo. ibyo rero tukaba tutabyemera hanyuma kandi ntabwo ari twebwe rukiko icyo dusaba twebwe turabyemeza tubona ari ibyo ariko byari bikwiye kwitwa igikurikiraho ni ukugumya gusaba amahanga niba leta itegeka ya efuperi itegeka igihugu iyo idashaka kwiga icyo kibazo ni ugusaba amahanga nk'uko yemeje jenoside yakorewe abatutsi n'ibindi ikazabisuzuma ikurikije ibimenyetso byinshi navuze bihari noneho ikazafata icyemezo ariko mu mategeko mpuzamahanga nta kitubuza kuba iryo jambo twarikoresha guhera n'ubu ngubu kuko n'ahandi hari ahantu henshi bagenda bavuga za jenoside zabaye kandi umuryango mpuzamahanga utaraterana ngo wemeze icyo kibazo ubu ari uko nagusubiza muri make murakoze murakoze cyane ubwanakomeza ngira ngo dufate ikiruhuko gitoya wenda umuntu anyweho ku mazi cyangwa kofi turagaruka mu gice cya kabiri aho undi buze kuba nkubaza uko gahunda izaba iteye uwo munsi w'itariki ya mbere z'ukwa cumi bibiri na makumyabiri na kabiri murakoze bwana selesite komeza ngira ngo mu gice cya kabiri noneho musobanurire abanyarwanda kuri uwo munsi w'itariki ya mbere ukwakira ukwezi kwa cumi uyu mwaka mu kuvuga ku wa gatandatu uko gahunda zo kwibuka zizaba zimeze ndese ni ibiki biteganyijwe ni ibiki niubuhe buryo buzakoreshwa abazashaka kubyitabira ubuhe buryo bazakoresha nibyongera ngo musobanurire muhe abanyarwanda gahunda uko zateganyijwe mu bijyanye no kwibuka uwo munsi wa jenoside yakorewe abahutu murakoze bwa na gahunda uko iteye izatangira nimugoroba mu kumi n'imwe hanyuma ndavuga mu masaha ugereranyije amasaha yo mu rwanda n'ayo mu burayi za buruseli na pari ni muri ayo masaha hagati ya saa kumi n'imwe na saa kumi n'ebyiri gahunda uko iteye abantu bazayibona twarayitanze kuri za rezo sosiyo hanyuma rero nitumara छाछे जबा हे इच्छो जेहे ए हम सें हावे हिजाब जगह हाइजा डे एवे नाम हवे नाम bamwe mu batumirwa noneho tuzajya tugenda tunyuzamo n'indirimbo nyine zijyanye n'uwo munsi noneho rero nyuma tuze gusoza hafi mu masambi mbiri n'igice noneho icyo gihe tuzababwira kuko kwibuka icyunamo kizaba ukwezi kose kukwakira ukwezi kwa cumi ubwo rero nyuma hazajya haba n'ibindi nk'ibiganiro cyangwa ibindi tuzagenda tumenyesha abantu nyuma ku byerekeye wenda abibaza batese umuntu wese ashobora kukizamo umunsi nugera icyo gihe itariki ya mbere tuzatanga tuzavuga aho bashobora gukurikirana iyo mihango abatumiwe kuko ntabwo abantu bose tuzabikora mbere na mbere tuzabikora kuri ku buryo bwa internet bwa videwo konferanse ubwo rero aba ntabwo hashobora kwinjiramo abantu benshi hari bake twatumiye bitewe n'aho tekinoloji igeze nibo bazinjira niho abandi bazaba babikurikira nk'uko bakurikira n'ubundi biganiro ku mashene ya za utbeti ni ndumva muri makeya ari ibyo bisobanuro natanga murakoze murakoze cyane bwana selesite kompiza kandi twongere twibutse abanyarwanda ko selesite kompiza ari umuhuzabikorwa wungirije wa arabibi noneho nifuza kugira ngo nimba nta kindi mufite kugeza ku banyarwanda kijyanye n'uyu munsi wo ku itariki ya mbere ukwakira ngira ngo noneho mufate ijambo ryo gusoza iki kiganiro twari twabateguriye mugira ubutumwa bwihariye musigira abanyarwanda muri rusange murakoze numva ibyo nagomba kuvuga nabivuze ku byerekeye ubutumwa ndasaba abanyarwanda ko twemera tukemera ibyatubayeho kandi tugakoresha ukuri ibyinshi bamwe twarabibonye abandi twabiguye n'ababihagazeho abandi twarabisomye kuri za nkete zagiye ziba kandi zikorwa n'abantu badafite aho babogamiye yego byose ntabwo twabimira bunguri buri wese ni ngombwa ko abisesengura ariko nanone afite umugambi wo kugira ngo amenye ukuri kandi ashake ikizahuza abanyarwanda ikizatuma umwiryane uhora mu bana b'abanyarwanda gishira hagiye habwa imvugo nyinshi bamwe bakabivuga ukwabo n'abandi ukwabo bamwe ndetse bakazanamo nyine nk'ibyo bya leta ivuga ngo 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 kuvuga ko n'abahutu bapfuye bibazira ubwoko bwabo ngo kwaba ari uguhakana k'abatutsi ba bishwe n'abo bazi ubwoko bwabo ibyo bintu rwose ntabo bihuriye ahubwo tugomba kumva ko niba ubwoko bu nubwo bwarakorewe icyaha naba naba tukavuga ngo ni ubundi bwoko bwakoze icyo cyaha kuko ntabwo abanyarwanda bose bicaranye abagiye bicana bamwe barahanwa abandi wenda baracitse cyangwa banitabye imana ariko ntabwo ari ubwoko bwagiye busubiranamo ngo abantu bo mu bwoko bwose bavuga ngo tujye kwita bariya bandi bo mu buroko icyaha ni gatozi uwakoze icyaha abakoze icyaha barazwi inkiko zibifitiye ububasha bamwe zari bakurikiye ku byerekeye abatutsi abahutu nabo turizere ko igihe kizagera ababishe nabo bakazabibazwa niba imbaraga kwemezwa n'inzego zifite ububasha hanyuma buri munyarwanda akagira uburenganzira bwo kuba yakwibuka abe bapfuye urwagashinyagururo bazize amaherere bazize icyo bari cyo imvugo yo kuvuga ngo nk'uko perezida kagame yabivuze muri ibyo biganiro bye n'abanyamakuru i ipari avuga ngo abahutu n'ibyo bahuta barapfuye ngo ariko ntago bazize icyo ari cyo kandi we ni umukuru w'igihugu niwe uyobora inzego za leta zaba iz'ubucamanza zaba na guverinoma ntabwo yigeze azitegeka aziha amabwiriza ngo zikurikirane icyo kibazo zirebe icyo abo batazi icyo bari cyo icyo bazize nawe nta ntobwa kivuga ntabwo rero dushobora guhera mu gihirahiro gutyo igihe leta efuperi itabishaka ni ngombwa ko twishyira hamwe noneho tugasaba amahanga akazabidusuzumira icyo kibazo kikazavaho abafite ipfunwe rigashira noneho twese tukiyunga tukazaba mu gihugu kimwe kandi cyane cyane tukirinda kuzongera kugwa mu mutego w'amahano nk'ayo ngayo rwose ntibizongere kuba eee ngira ngo ubu ngubu twabaye twabaye icyongera ko mu rwanda muri aho muri iyi myaka tugezemo ariho habaye jenoside ubwicanyo nk'ubwo ngubwo ntabwo rwose ibyo bintu bikwiriye abanyarwanda ubwo rero ni ngombwa ko twese twaharanira ko icyo kintu cyasobanuka maze tukubaka igihugu cyacu mu mutekano twese tungana nk'uko n'ahandi bimeze rumva ari ubwo butumwa natanga murakoze murakoze cyane twongere tubashimire bwana umuhuzabikorwa wungirije wa arabibi akaba ari wowe bwana saresite gukomeza ni ibyo agaciro kuba twabageze muri sitidiyo za radiyo umwe kugira ngo mugire ibyo musangiza abanyarwanda nk'uko bisanzwe rero nanjye navuga inti Banyarwanda abanyarwandakazi kuri radiyo umwe ni umurongo tugenderaho turabizi yuko abantu bareshya haba imbere y'imana haba imbere y'amategeko tukaba tuvuga tuti nta muntu ufite uburenganzira bwo kuvuza undi ubuzima ibi nkeka ko ari uburenganzira bw'ibanze bwa buri muntu icyo uba uri cyo cyose idini waba uvamo akarere waba uvamo ubwoko waba uvamo igihugu waba uvamo aba navuga ngo nk'uko mutagatifu kizito yabivuze niba ririmbya ati jenoside yangize imfubyi ariko bitazanye n'abandi nabo bazize ubundi bwicanyi butiswe jenoside akaba ari ubutumwa yasigiye abanyarwanda kandi nkeka ko bwubaka abanyarwanda twagombye no kubitekerezaho cyane aho ntawe akagombye kumva ko afite uburenganzira cyangwa se uyu afite uburenganzira ariko uyu ntabwo afite kubera ko turabizi neza ko abacu batuvuyemo twarabakundaga abacu batuvuyemo twari tukibakeneye bwaba uburyo bumwe cyangwa ubundi baba barapfuyemo nkaba navuga ngo mu izina rya radiyo Ubumwe dukomeze twihanganishe abo bose babuze ababo abo bose bahuye n'ingaruka zo kubura ababo bakundaga murakoze cyane mwakumwe kumwe franco mutuye mu mu izina rya radiyo umwe tukaba dushimiye bwana celestin komeza murakoze